Ese wari ubizi ko burya igifenesi gishobora gusimbura inyama? Igifenesi ubundi ni rumwe mu rubuto rukundwa cyane n'abantu batari bake, kandi nanone bakarurya mu buryo bugiye butandukanye. Ubushakashatsi bwagiye bugaragaza ko hari abantu batarya inyama, ahubwo bagahitamo kuba bazisimbuza igifenesi. Mvuze gutya abakunzi bazo bashobora kunyumva nabi, gusa burya nko ku bantu batarya inyama cyangwa yewe n'abazirya bashobora kuba bazisimbuza uru rubuto kandi bikabera ingirakamaro. Ubundi igifenesi ni urubuto rutazwi n'abantu benshi kuko bidakunda no kugaragara henshi, ariko nanone abazi urwo rubuto bararukunda cyane, bigaterwa n'impumuro yarwo nziza ndetse n'uburyohe butangaje, rukaba nanone rwongera imbaraga. Hari bimwe mu bihugu bikunda kugaragaramo ibifenesi byinshi ku isi, aharimo nko mu gihugu cy'Ubuhinde, Thailand, Malaysia, Madagascar ndetse na Brazil. Abantu bahitamo kubirya mu buryo butandukanye, hari ababirya byokeje, abandi bakabanza kubibiza, hari n'ababigura byarafunzwe mu bikombe nyuma yo kubitegura ku buryo byahita biribwa nta kundi kubitegura. Igifenesi ni isoko ya za vitamine B, ubundi zigiye ziboneka mu mbuto nkeya. Kigiramo kandi nanone vitamine B6, vitamine B3, vitamine B2 ndetse na vitamine B9. Igifenesi ni urubuto rwongera imbaraga ku bantu bumva bananiwe cyangwa se barwaye. Rwigiramo nanone ibinure bikeya kandi nta binure bibi na bike rugira. Kurya igifenesi rero bishobora gutuma umubiri wawe ukora neza bikanawongera ubudahangarwa. Ikindi nuko kifitemo ubutare butandukanye nka potassium, magnesium ndetse na fer. Iyi ngiyi ifasha umuntu ikamurinda kuba yagira ikibazo cyo kubura amaraso. Ibi kandi nanone bishobora no gufasha utunyangingo tw'umubiri tugenzura imikorere y'umutima gukora neza. Ikindi kandi calcium ifasha umuntu wakomeretse kutava cyane ikanakomeza amagufa. Byumvikana ko ari ingirakamaro. Igifenesi gikungahaye cyane kubyitwa fibre, ibi ngiyi bifasha cyane mu migendekere myiza y'igogora ndetse kandi bifasha n'amara gukora neza bityo agasohora imyanda neza. Hari ubushakashatsi butandukanye bwagiye bugaragaza ko kurya igifenesi byarinda umuntu kurwara kanseri y'urura runini ndetse n'izindi ndwara zinyuranye. Ikindi nanone nuko igifenesi gikungahaye cyane kuri vitamine C, iyi kaba kandi irinda umubiri ko wafatwa n'indwara zitandukanye. Gifasha kandi nanone abantu muri gahunda yo kugabanya ibiro kuko ari urubuto rutagira ibinure. Kururya kenshi rero bifasha mu kugabanya ibiro. Igifenesi nanone cyatuma uruhu rwawe ruhorana ubuzima bwiza kuko kifitemo vitamine A, kikanafasha kandi abantu bagira ibibazo by'amaraso bituma batabona neza.